murakoze ndabashimiye nitwa Bishop Cyitegetse Alexandre mudusabye kuvuga ku masomo tumaze kwiga nukuri nanejejwe n'amasomo twigishijwe n'uyu Reverend Uno twanezerewe cyane yatubwiye atwigisha ahereye ku ijambo ry'Imana ryanditswe mu gitabo twabonye ariko nukuri icyatunejeje cyane niki nuko icyo nabonye muri aya masomo ntavuze amagambo menshi narangije gusobanukirwa ko ubu tutakiri abagaragu cyangwa turi abantu b'imbata ahubwo ubu turi abana b'Imana. Iyo turi abana b'Imana rero twamenye ko iby'Imana byose ari n'ibyacu. Bivuga ngo iyo dusaba Imana nta mbaraga dushyiraho ahubwo ko Imana ibyo byose yabitugeneye tutari twavuka ikabitugenera mbere kubw'urukundo rwayo ubuntu yatugiriye byatumye none idutegurira inzira. Nuvuga ngo kuko turi abana b'Imana rero ntabwo turi abagaragu. Umugaragu ntacyo abahuriyeho na shebuja ariko umwana w'Imana afitanye ubumwe na se kubera ko ari umwe. Umwana na se ni umwe. Nuvuga ngo barahuye hari ibyo bahuriyeho. Nuvuga ngo ibyase ni iby'umwana. Nuvuga ngo rero twebwe turabagaragu. Umugaragu ashobora kuba afite shebuja ufite ibintu byinshi cyane w'umukungu ariko kuko ari umukungu ibyo afite ntaho umugaragu ahurira nabyo. Ariko twebweho rero ikintu cyanshimishije nuko twasobanukiye ko muri aya masomo twe turabana b'Imana kandi tugasobanurwa ko turi ab'Imana tugasobanukirwa ko twebwe ubuntu ntabwo twikebagura ntabwo dusaba imbaraga ibintu byose birikora kuko Imana yabidukoreye. Nukuri kubw'aya masomo ya mwene data dukurikije uyu mubyeyi wacu Son Park wakoze iyi ntuza yarakoze cyane. Nukuri abo twari dukwiriye no kubona ibitabo tukabona ibyo bitabo tukajya tunabisoma tukanabona uko twamamaza ubu butumwa bwiza. Murakoze turabashimiye. Nitwa Nsengera Jafeti abandi pasiteri mbere na mbere ndabanza nshimire ubuyobozi bwa CLF bwadutumiye muri aya mahugurwa. Twishimiye cyane umwanya twabayemo n'amagambo meza umwigisha yaduhuguyeho. Mwishime iteka musenga ubudasiba kandi muho byose muhore mushima n'Imana ibashakaho muri Kristo Yesu umwami wacu. Twongeye gusobanukirwa ubushake bw'Imana kuri twebwe nuko twabaho twishimye nicyo Imana idushakaho. Kenshi mu matorero yacu atandukanye tubaho twibwira ko gukizwa bihagije ariko kandi iyo dukijijwe kenshi usanga tukigendera mu bucakara kuko benshi ntabwo barasobanukirwa neza yuko iyo tumaze gukizwa iyo tumaze kwizera Yesu tuba duhindutse abana b'Imana. Ubu bucakara nshaka kuvuga nuko akenshi usanga tubaho mu buzima bwo kubabara bitewe nuko mbere yuko twigerera imbere y'Imana tubanza guca ku bandi bantu ariko wamaze kwakira Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo bwe aba ari umwana w'Imana kandi ntago bakwiriye kubanza kunyura ahandi kuko Bibiri tubwira yuko iyo umuntu ari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya. Ibya kera babishize dore byose babihindutse bishya. Ni ukuvuga ngo ibyakabaye bitubabaza ibyakabaye bidutera agahinda tubwira umwami wacu. Imana yacu iduha umunezero iduha ibyishimo nk'uko uyu mwana ari mu rugo yisanzura akabwira umubyeyi icyo ashaka niko natwe tubwira Imana icyo dushaka tutagombye kunyura hirya cyangwa hino. Rero ndabishimira Imana ko twongeye kwibutswa yuko turi abana b'Imana kandi tukaba tugomba kugira kwizera yuko ibyo dusabye Imana igomba kubiduha iyo tubyizereye. Imana ibaho umugisha. Nitwa Pasiteri Ntakende Sadoc nkaba nezerewe cyane kubw'inyigisho z'uyu munsi. Twize inyigisho nziza cyane ariko by'umwihariko ikintu cyanejeje ni ukuntu nkwiriye kubaho ntarimo gukora ibintu nk'ibyanjye ahubwo nkareka Kristo akaba ari gukorera muri jyewe. Iyo mfashe umurimo w'Imana nkaho ari business yanjye biramvuna bikanandwaza
ndetse nkaba nyobye, kuko umurimo ni uw'Imana kandi niyo ikwiye kuwukora, ahubwo nkwiriye kwemera nkaba igikoresho cyayo. Uyu munsi rero nanezerewe cyane kuko numvise yuko ntakwiriye kwikorera, ahubwo nkwiye kureka Kristo akaba ari gukorera muri jyewe. Murakoze cyane.